byo sinabyibuka ariko maze iminsi ni kera cyane uribana se ufite umuryango meze bite ndarwaye ndwara ziba nkanyishi ndo mupakazi ndi nshike nakana kabayo yo anta enawe hangane Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe Umukiza be hamwe namwe Umunyarwanda yarihoreye aravuga ngo ntuzihebe ku isi ukiriho kuko byose bishobora kuba byahinduka mu kanya nka kuguhumbya ikizima ni ukwizera ugasenga kandi ugahora ukora kugira ngo isaha n'isaha amahirwe yawe atazaguca mu myanya y'intoki ku isi hari abantu benshi cyane bagira uruhare mu mihindagurikire y'imibereho y'abandi binyuze mu kubafasha haba mu bikorwa ndetse n'izindi nkunga zigiye zitandukanye Love in Action Family ni umuryango mugari ugizwe n'abanyarwanda baba mu Rwanda ndetse n'ababa hanze. Bahuriye ku ntego imwe bavuga bati bana bato twe gukundana urumama mu magambo cyangwa ku rurimi ahubwo dukundane mu byo dukora no mu by'ukuri. Ni umurongo dusanga muri Yohana wa mbere 3:18 ni umurongo bifashishije mu rwego rwo kugira ngo bahurize hamwe imbaraga ndetse bose kugira ngo babashe gukora iby'urukundo barazwe na Nyagasani. Uyu munsi nibwo Impanuro TV yahagurukanye nabo maze berekera mu karere ka Kicukiro ho mu mujyi wa Kigali ni mu murenge wa Gatenga. Bari bagiye kuremera imiryango itandukanye haba mu kubafasha mu kubona ibiribwa ariko icyari kibazinduye ni ukubaha ubushobozi bwo kubagira icyo bikorera ndetse no gutera inkunga imishinga yabo mituciriritse yaba abayifite ndetse n'abayifite mu bitekerezo hari ugufasha abarwayi abandi bantu bababaye badafite kirengera ariko bafite icyo babasha kuba bakora cyangwa se abari kumwe nabo bafasha kugira icyo bakora Love in Action Family ni itsinda rigizwe n'abapapa abamama abasore ndetse n'inkumi emwe n'abantu nabo bagaragara muri iri tsinda ni byiza cyane kuba uri kumwe nabo ntabwo biba bigira bisa abaturage b'uyu munsi bo mu karere ka Kicukiro basaga nk'aho bari babonekewe ni nyuma yuko ahangaha n'ubushize twahavuye baje mu bikorwa bigari nanone byo gufasha abantu be bya corona kugira ngo bashe kubona ifunguro dore ko bitari byoroshye uyu munsi mu kiganiro twaganiriye ndetse cyabanjije umuhango wo gushyikiriza imfashanyo bano bantu twabanje tuganira nabo ariko dore ko twatangiye ikiganiro dusuhuza abakurikiye Impanuro TV mwibuke mukore subscribe ndabasuje mwese mudukurikiye ku Impanuro TV mbashimire cyane kandi gahunda zacu ziracyakomeje uyu munsi ni mwiza cyane kuri twebwe kubera ko ibikorwa by'urukundo byo biracyakomeje turi kumwe na groupe mabara y'imikara y'imipira bambaye ni Love in Action girenge ibikorwa byabo byinshi cyane murabizi si rimwe si kabiri turi kumwe kandi byose biracyakomeza kuri inshuro rero turi mu mujyi wa Kigali akare ko naka Kicukiro girenge reka tubanze tubakire abanze badusuze kandi batubwire byose uko bimeze ariko reka abanze batubwire amazina yo muraho neza Love in Action muraho turagushimiye pasi kuba uduhaye ijambo ryo kugicyo tuvuga ntagari ubwa mbere tuza muri uyu mudugudu mudugudu w'isonga akagari ka Nyanza umurenge wa Gatenga kareka ni Kicukiro nyine ntagari ubwa mbere no bwa kabiri ubwa mbere twaraje ashize nk'amezi agera kuri abiri tuzanye ibiribwa yego ariko twaje gutekereza neza dusanga buryo baravuga umunyarwanda aravuga ngo si byiza ko guha umuntu ifi ni byiza kumwigisha kwirobera ifi niko ko twazanye ibiribwa hangaha muri iyi miryango twari twasuye imbere twagarutse twabazaniye ibiribwa ariko si ibiribwa gusa kuko twabazaniye n'ifashanyo ntoya kugira ngo batangire ubuzima bwo kwibesha kuko ntabwo tuzashobora guhora tubazanira ibiribwa twabazaniye rero akantu ka envelope gatoya ko kugira ngo babashe kwifasha nabo bwabo mu minsi imwe mu gihe tudahari niyo mpamvu uyu munsi twaje nibwo ni igikorwa cyagutse cyane ni imiryango w'ingahe mwatekereje uyu munsi se twatekereje kubikora mu buhe buryo twatekereje ku imiryango itanu imiryango itanu ihagarariwe n'abantu umuntu umwe umwe n'abantu bafite ibibazo bitandukanye hari abafite ibibazo by'ubukene hari abafite ibibazo by'uburwayi hari n'abafite ibibazo
nyine bya mikoromake muri rusange. Hari umuntu ushobora kwibaza runaka se mu buryo kugira ngo muturanye iyo miryango nuko yenda ari mu mwahisemo cyangwa amahirwe kugira ngo yenda n'abandi ari mushobora gutekereza ngiye amahirwe azangira aho gute kugira ngo tuze kumva nyirizina ukuntu mubigenza kugira ngo muhitemo abangabo kubushize aramwe ari mwafashije nubwo hari abandi mwafashije ariko n'abandi bashyese bigendera kuki kugira ngo umuntu afashwe na Love in Action kugira ngo dutoranye iyo miryango ntago ari kuvuga ko mu by'ukuri ari wo bababaye cyane kurenza abandi banyarwanda ntago twabasha gufasha abanyarwanda bose tuhohereza timu ikipe y'abantu bake bakagenda bagasura iyo miryango bakareba uburyo babayeho bakavugana nabo bakabizanira famille groupe groupe kabyigaho yamara kubyigaho yabona uko abantu koko ari abantu bababaye koko bakeneye ubufasha dutanga kuko dufasha aba bantu bababaye kurusha abandi bafite ibibazo kurusha abandi hanyuma famille kabyemeza bakabagenera inkunga tukayizana mu gihe bacyateganyijwe kire ngo ni igikorwa kigiye gukurikiraho nakanya keza mwagiye mubagenera buri muntu ibinga cyangwa hari ubyo kirunaka mwagiye mubategurira bitewe nuko yenda umuntu abayeho ya twabageneye ibyo kurya bingana nta busumbane buhari kuko bose barabikeneye ibyo kurya birangana bitandukanye umuceri akawunga ifu y'igikoma isukari amavuta indagara ibyo twabageneye kuri nisabune hanyuma y'ibyo nyine uko nababwiye nyine twagenye envelope ntago twayitangaza hanga ariko na envelope ifatika ntabwo ari amafaranga make yana amafaranga yo kuba umuntu wabishobora ufite ubushake yaheraho akazamuka c'est la in action ibikorwa mukora enda ni byinshi cyane mufasha abantu batandukanye kandi mugafasha abantu bagutse mu buryo runaka umuntu aribaza ni mu bikora ku giti cyanyu cyangwa hari izindi imbaraga zibiri inyuma abantu yenda batabasha imbaraga ziri nyuma y'ibi bintu nuko twabivuze tugitangira Love in Action ni group no muryango umuryango rero ugizwe n'abantu benshi ntagarize twenyine ndetse ntago twabyishoboza ariko nkuko abashyize hamwe Imana irabasanga kandi gushyira hamwe n'imbaraga tugenda duhuza ubushobozi dufite buri muntu uko abishoboye baba ari abari mu gihugu cy'u Rwanda barabari hanze bafite umutima barabatwisungaho hanyuma tugahuza ubwo bushobozi bwacu bukeya tugafasha abantu bakeya nkuko mubibona hanga yego nyine ngo nakanya keza kugira ngo dutangire gire hari famille ajyaza umwe kugira ngo nawe yabanza tuganirize twumve uko bimeze muraza kugenda mubabwira muhamagara umwe ku murongo noneho kugenda dukomeza kugira ngo dukomeze rero hari uburyo runaka ibintu bikorwa no gukorana n'ubuyobozi nyine ngo ubuyobozi nibwo bugena byose kandi nabwo bunafasha abanyarwanda kugira ngo bigende neza turi kumwe n'umuyobozi w'umudugudu w'isonga n'ubundi turimo kugira ngo habanze abasuza bibwire kandi kugira ngo nawe agire icyo atubwira kuri kino gikorwa kigiye kuba hano agire n'icyo yabwira abantu bose badukurikiye by'umwihariko bakurikiye ibikorwa bya Love in Action murakoze nitwa Umutoni Leticia Natasha nkaba nshinzwe imibereho myiza muri komite nyobozi y'umudugudu nka nshinzwe imibereho myiza muri komite nyobozi y'umudugudu by'umwihariko ndi n'umujyanama w'ubuzima urumva ubuzima bw'abantu bababaye inshuro nyinshi mbana nabo umunsi ku wundi ubu bazi cyane yego ubwo rero tukaba dushimira abantu batekereje muri uyu mudugudu wacu baza kureba abantu bababaye kugira ngo babashe kuba babafasha ubwo bo baraje nka timu ariko babicisha mu buyobozi biba ngombwa ko tugenda tubereka abantu bababaye bakabaganiriza bababaza uko babayeho koko bagasanga bakwiye gufashwa yego ubwo rero ni imiryango itanu twari twabashije gusura uyu nguyu ubanza ni umukobwa w'umukecuru witwa Mukagatare Tereza yego amaze imyaka itatu aryamye mama we ego yaramuga nyine yarwaye paralize igice cyose ntabwo abyuka araza kubitubwira aho birambuye ego niba ubana nawe umunsi kundi ni umukobwa nahaguruke kugira ngo yenda bize no korohera abandi bose bashaka kugira icyo babyumvaho cyangwa kubwira mama muhereze mikoro abanze abasuze n'ubundi uyu okay muhereze mikoro nta kibazo muraho neza muraho amakuru bimeze bite amakuru ni meza
Okay, twishimiye kuba turi kumwe nawe by'umwihariko mu bikorwa bya Live in Action. Wowe ku ruhande rwawe kugira ngo tubwire amazina, noneho utubwire nuko wakiriye iyi nkunga babageneye mu buryo butandukanye bwa bw'amafaranga ndetse n'ibiribwa bishye cyane byunganira iyo mfashanyo. Murakoze. Byashimishije cyane. Amazina yanjye nitwa Kayiganwa Farida. Kaba rero byanshimishije cyane. Niranezerewe. Yego. Mama wawe batubikore urwaye amazi igihe kingana gute arwaye nyirizina, si ubwo urwaye bwe buteye gute, imibereho yanyu ni ya mukecuru ni iyihe? Imibereho yacu mukecuru amaze imyaka itatu arwaye. Yego. Imibereho yacu ntago ari myiza. Kubera ko ni njyewe ukora, ariko ntago nkora akazi ka buri munsi, nibira kabi mbona uyu munsi ejo sinkore. Yego. Urumva ko ubuzima buba bumeze nabi, ntabwo ari bwiza. Yarwaye gute? Yafashwe gute? Yafashwe n'ibintu bimeze nka paralisi. Ntabwo yeguka, ahora aryamye. Yego. Ntabwo yabashije kubona ubuvuzi se? Ubuvuzi bw'ibanze yarabubonye, no kwa muganga twageze ariko baradusezereye. Babuze? Babuze indwara? Baratubwiye ngo nta kundi twabigenza, twaracecetse ko nta kundi twabigenza. Ubu mbese muri make byaratuje, ntabwo uzi ngo azavurwa gute ngo bizagenda gute? Nta maherezo yanditse. Okay, ni akanya keza kugira ngo abantu ba Live in Action noneho mufate uburyo noneho yashyikirizwa iyo nkunga kugira ngo tubone ko dukomeza no ku bandi. Rero ni ibi twabageneye, buri muntu ni ibi, harimo kawunga, harimo umuceri, harimo ifu y'igikoma, harimo isukari, harimo amavuta, harimo n'indagara n'isabune. Yego. Nibi Imana tubashije kubaha kandi nazo bizagenda neza. Bizagenda neza. Cyane, bizagenda neza. Turakomeje rero, ngire ngo turi kumwe n'undi mama nawe kuri kamera zacu, reka abanza bibwire. Ni umwe nawe mu bantu bagize amahirwe yo kuba uyu munsi bagiye kwakira inkunga ya Live in Action, harimo ibyo kurya ndetse na envelope iraza kubafasha mu buzima busanzwe. Mama, uraho neza? Uraho neza. Amazina yanyu ni ayaho, dusuhuza. Nyiramakaneye Jeanette. Yego Jeanette. Urakomeye. Ndakomeye. So uyu munsi rero turi kumwe mu buryo bwo kugira ngo ibikorwa by'urukundo bya Live in Action Family, nawe uyu munsi wagize amahirwe byo kugira ngo nawe ube muri abo ngabo bafashijwe byakiriye gute? Ndumva bindenze, byanshimishije cyane. Ibintu se do, hari ibyo kurya, hari amvelope uri bwakire, muri wowe ugiye gukoresha iki kugira ngo bitaza bimfa busa bizakubyarire umusaruro, kugira ngo nawe ejo uzavemo abandi bafashwa, nawe ndiwe watangira ubuzima bwawe bwagira abandi bugira umumaro ejo hazaza? Ubuzima ngiye gutangiramo rero nubwo kwiteza imbere, nkumva yuko nagira akantu nkora nkaba nabasha kugira kwikura mu bukene. Ese kuko wari ubabaye? Nari mbabaye cyane. Ubabaye mu buhe buryo? Iyi nkunga umuntu ashobora kwibaka kubona gutya ikabona umeze neza, bati nguyu ntabyo yari akeneye, cyangwa se yabihawe atarabikwiye, bimeze bite? Ikintu ubona kijyanye n'ubuzima bwawe cyatumye bakohereza iyi nkunga giteye gute? Yewe ubuzima mbayemo ntabwo bworoshye rwose. Ubuzima mbayemo nabayeho mu buzima butoroshye. Mbese mpora n'uburwayi bukeya, ariko butambuza gukora. Ntabwo bumbuza gukora rwose. Nshima Imana ko butambuza gukora. Ufite umugabo? Oya, nta mugabo mfite. Ndi umumama w'abana batanu. Abana batanu. Kigali se ufite inzu cyangwa urakodesha? Oya, ndakodesha. Yego. Ubu rero twizere ko nyuma y'igihe kingana gute tuzaza kwira tugasanga tukavuga ati rwose umubyeyi yavuye ku rwego rumwe yagiye ku rundi. Mu gihe gitoya muzaza bibashimishe, kuko nyine numva bindenze, nta kundi nababwira. Nta kundi wavuga, kandi Imana ikufashe, bizakugendekere uko byifuza. So rero ni akanya keza kugira ngo nawe nda niki kintu nubwo butumwa wagenera abantu bagufashije mu rwego rw'uko bagutekereje nawe uyu munsi ugiye kuva ku rwego rumwe ugiye kujya ku rundi? Icyo kintu nabashimira gusa, Imana izabaha umugisha, izabongerera cyangwa iwubahe, ibaha umugisha, ibasubirize naho mukuye. Ni akanya keza ariko kugira ngo uze ubanze wakire ya amverope yifata, umva ukuntu iremereye. Nayumvise. Yego, hari ibyo kurya nabyo uraza kubishyikira mu buryo runaka, ariko se ube ku rwego ruhande hari
abandi bantu batagize amahirwe yo kuba yenda bagiye gufashwa kuri inshuro ko abantu bose ntabwo bafashirizwa rimwe abiza babaye ni benshi hari undi muntu ubabaye cyangwa se uremerewe wataye icyizere nk'uko nawe wigeze kugira igenda ugati icyizere cy'ubuzima wowe uramubwira iki biturutse ku gikorwa wakorewe uwo munsi namubwira ko agomba kwizera Imana nawe hari ikizamukemurira nyuma y'ibi hari ikizamukemurira nyuma y'ibi okay ngo nufate noneho kugira ngo tubone uko dukomeza nabandi ko tayibika kuri envelope rayijyana baraza Tamara se mukarugwiza. Mukarugwiza. Muri Kigali wayivukiyemo cyangwa nawe uri nkatwe twese tujyamo. Ntabwo nayivukiye mwacu ni igitaramo. Wageze ryari hano? Byose nabyibuka ariko maze iminsi. Ni kera cyane. Uri bana se ufite umuryango bimeze bite? Ndarwaye indwara ziba nka nyinshi. Ndi umupfakazi. Ndi nshike nta kana kabayeho. Uyu munsi se ibi bikorwa by'urukundo nawe wageze amahirwe kugerwaho nabyo mbese bino wakiriye wabyakiriye gute uri kubyumva gute mu ruhande rwawe ndishimye cyane ndahaze kuko mu ndi myuma rwose ihangane ukomere kandi twizere ko mu by'ukuri hari icyo bigiye guhindura kuri wowe ubu ngubu yenda se sibye kuba yenda uyu munsi ari ifashanyo wakiri ubundi busanzwe kugira ngo ubone icyo kurya kubona ugeze mu zabukuru nta mbaraga ufite zo kujya gukora kugira ngo ubashe kubona ifunguro rya buri munsi wabigenzaga gute wakoraga gute kugira ngo nuko ndya nakoraga n'uyu hansi wakoraga ahantu wabaye umuntu akuze ngatamari ntabwo waburara ngo ndye yama nka 500 nkajya muri marato kashaka kutudoda nka tudandaza hakuramo dukara n'ubitoki two kurya ngo kuko mbayeho nubwo ubuzima ari ubayeho ubu rero yenda mu bice ugiye kubona ugiye gukoresha iki kugira ngo wende ubyaze umusaruro nawe ejo uzabure umubyeyi ushima Imana ko wagiriwe neza na Love in Action nzakomeza ibyo nakoraga ibyo ugiye gukomerezaho imbaraga urumva zifite uzakora kandi bizagenda neza kukuza Ondi hafi nzakukuza bizagenda neza Imana isubizaho mukuye kuko rwanyu abashyitsi ntibazarara inzara ni ukuri okay ubu kugira ngo yenda babyumve neza abantu bageze aha ngaha mu rwego kugira ngo bagushyikirize inkunga bitanze mu bihe bitandukanye babigomwe cyane kugira ngo nawe uyu munsi uze kuba uri mu bantu bamwe bagiye guhinduka bave ku rwego rumwe bajye ku rundi abantu rabwiki ba Love in Action cyangwa se nabandi bantu bose batabashije kugira aha ngari ko bari buri notsi ndabitanze kugira ngo bigende neza arababwira iki ndashimye cyane bihagije umugisha uraho bahaye nukuri babuhorane kandi babuhakire ni kanya keza kugira ngo mumukikirize ndo mwamugeneye kugira ngo mukecuru ukomere rero kandi byose biraza kugenda neza sibyo batubingora tubyinira ndaje ndebe uwo mudi ndasusumira eh nagwasha kuyifata okay uraho neza muraho murakomeye amakuru ndishimye kubera imana nukuri ndishimye mwakagira poro kagame mwagahorana amahoro mwagahorana amata mu rwanda imana ibahumukisha
urakomeye ndakomeye amazina se ninde ni mukande cyazi zayinda zayinda hano kicukiro niho wamye ubana mbere aha ngaha naje bamaze kudusenyera priya nari ntuye hari muri kagina baradusenyera ndaza nkodesha hano hepfo yego ubwo rero n'ubu nabuze n'ubwishyu bwo kwishyura ahuba nkabafite n'umwana w'ikimugabo arwaye mu mutwe nuko bavuga ufite ubumuga ntabimuga bibaho nuko ariko nanjye uko mbayeho nari mbayeho nabi ariko ntabwo naba nabimuhari kubera imana nukuri imana ibaha umugisha urishimye ndishimye nshoboye no kurambura amaboko nabyina nukuri maze mukande maze bakakureba hari uburyo runaka abantu bitangira abandi yenda atari uko bafite byinshi cyane kugira ngo abandi bagire ubuzima bwiza kuri buke bafite bakavuga ati turabisangira n'abandi ariko ubuzima bugende bugenda neza abantu nk'abo ku ruhande rwawe bababwira iki bitangira abandi batabazi nta kiguzi nta kimenyane nta cyene wabona mbese ikintu nababwira ni ukubereka imana y'umucuko ikajya ikomeza ikabarinda ikabaha imbaraga zo gukora bakareba ba bandi batishoboye kandi imana ibaha umugisha ubu ufite imyaka 70 urayujuje ndayujuje uri i Kigali ndi i Kigali aho navukiye hariya ku Muhima ndikavukire umuzi iyo waje uwureba mpari gutya kigera haguruka mu Rwanda nari mfite imyaka 7 wararebaga nararebaga urumva ko byose urabyibuka cyane imibereho yawe se utwizere ko ari kigiye guhinduka kirahinduka kubera imana kirazihinduka kubera mwebwe kandi ndabashimiye kuri alhamdulillah rabbilalamin nyagasana ongerere umugisha amina ni ukuri ubu se tuvuge n'urugero arahambere bagiye guhereza tuvuge ubungubu yenda sinzi umubare wayo nk'ubu wagwa nk'ibihumbi tuvuge nka 20 wakora iki kugira ngo ayo mafaranga akubyarire umusaruro yenda kugira ngo ejo mfite umwana uzi gukora n'ayamuha akakora akajya ngaburira wowe ntacyo ushoboye gukora ubu reka ngire nsusomere muri make imbaraga ni nkeya kubera izabukuru hari n'ibyo kurya ugiye gushyikira ugenda urya uhage uyu munsi nawe wicara avuga ati imana ibaha umugisha urakoze cyane ni ukuri musubiza imana ihora muhahe muronke mwakagira paul kagame muze muraho neza amakuru neza ndabashimiye hano turi n'iwawe niho utuye niho mu rugo nyirizina hano rero niho mba ntabwo ari ntuye umugira neza wambwiye ati ntibera hano ntanzu mfite muri uyu mujyi ntanisambu mfite muri uyu mujyi ubundi yenda duse nk'aho tugaruka kuri wowe nyirizina kugira ngo tubwire amazina yawe tubwire wavukiye hehe uyu munsi kugira ngo nitwangire nsanga Yohane Pomuseni afite imyaka 76 nawe wavukiye i Kigali navukiye i Kigali ariko nyuma yaho mu bihe byo gukora akazi tugenda na papa akorera abazungu yego sinagumagiye i Kigali aho tugiye gukorera abazungu tugereye igihe biba ngombwa yuko ngaruka mu kugaruka rero nta muryango yari hari ntiyari hari n'isambu bara narangije urumva isambu yo mu mujyi ugarutse ugasanga bo hasize tumba ntacyo wasanga mbega urebye fatira mikoro nk'aho ngaho none uyu munsi rero ngire ngo ubuzima ngendera uko bwagiye buhinduka ndabona uragendera ku mbago bimeze bite ngiye ubuzima uko bwagiye buhinduka ubundi maze imyaka 12 nicaye gutya utavahuri naramugaye mbega ni ukunyeganyega gusa ntaho amaguru sinshobora kugira aho ngera n'ukuguru kumwe kwacu igufa ryacikiye mu nyonga ni imvune wagize isanzwe ni imvune rwose waraguye imyaka 12 mbere nari mfite ubumuga bwo mu ivi bwakomokaga kuri jenoside ariko butambuza kuba nakora yego aba nakora uturimo dusanzwe twinjiza amafaranga nyuma rero mvuye ku kazi muri iyo myaka cumi mbere y'iyo myaka 12
ndasitara gatoya kwibuye nkiri cyagufariye ndaricika ricikira kaguru gahita kitera ariko kitera kiteye inyuma gusa nuko nacitse mbega simbasha guhagara yego nk'ubu sinagenze kuguru kumwe ntafite imbago bisaba imbago ko mbona atari imbago zisa nk'aho zisobanyemwe n'icyumindi n'igiti iyi ngiyi iterura ka kaguru karwaye yego kugira ngo kagakora hasi kubera ko kabagatendekara buri mwanya yego buri mwanya kabagatendekara ubusanzwe se tuvuge nk'uhora wiciye gutya hano ndabona mudamu wawe wenda muri kumwe ahangaha ubundi akazi ubu ngubu ukora kugira ngo wenda ubashe kubona bike cyane ushobora gutunga ubugingo bwawe si n'ubugingo bwanjye gusa ni umuryango w'abantu umunani wowe hano hano muba muri iyi nzu mubana hano tubana hano n'abanyeshuri nta n'ukuze urimo uvuga ngo yabakorera amafaranga ubwo rero igihe ikintu nzi ni ukudoda udukweto ariko udukweto zivuga ko ari nk'abariya bo ku muhanda abaturage bagenda banzanira udukamamiri agakweto kacikiraho umuntu gutyo ariko bikamfasha udufaranga nk'urimo nitwo tubatunga nibwo tubatunga rwose sinavuga ngo ibintu nta n'uko atisha imirimo uretse akarima twahingaga n'akabubatsemo ko twahingaga akako imbere ni ikibanza uyu munsi live in action wagize amahirwe kuba nawe wagize wabaye umwe mu bantu batoranijwe kugira ngo mu kuri ubashe kugira kinini cyane wakwimarira ariko bituze kuri bitoya baguhaye rwose ubundi bino wabibonye gute wabyakiriye gute mu kanya cyane ahubwo ukuntu byakiriye ni urukundo wagize utari munsi yego nubwo mwashyikirijwe n'abari banzi ariko numva ko mwakiriye mwagize urukundo rwo kwakira mbega icyo gitekerezo none uyu munsi mwumva mwaje kwirebera wa muntu wababwiye koko noneho njyewe nkaba mbashimiye cyane ngashimira n'imana rwose urwo rukundo muzarukomeze kandi imana ijye ibahera umugisha mufashe n'abandi nkanjye rero mukomeze kugira aho mukura ugire nawe umuhereza nuko rero yenda uburyo runaka kugira ngo begere hino bagushyikirize iyo mfashanyo bakugeneye kugira ngo iyo ni amvirope rero ya Love in Action ni umuryango mugari ugizwe n'abanyarwanda baba mu rwanda n'ababa hanze y'u rwanda ariko wahurijwe n'igikorwa cyagutse cyo kugira ngo afashe abababaye kugira ngo byinshi cyane wabyumvishe yenda si navuga ngo birakemutse ibibazo byose wari ufite ariko byanga byemera icyo biri buze guhindura ku mibereho yawe ubundi se we mu bwawe mu buzima busange bwawe ni iki kintu wumva muri wowe ukeneye gishobora kuguhereza igisubizo cy'ubuzima kugira ngo n'abo bana muri kumwe na madamu bose mubashe kubaho ariko mu kuri mudategereje ngo imana irakore ibitangaza kugira ngo tubeho icya mbere naho kuba inzu yo kubamo rwose umuntu ufite aho kuba iyo umuntu burya afite aho ari ikimutunga ntikivure gutyo yego atuje mbega agatekano akaba atuye atekanye ntabwo yabura none rero inkunga mu mpande ndayibashimiye ngiye kuyikoresha ku buto nakora gutwita na dodaga ariko nkongeraho yo korora udukwavu aka kazi nako ngiye nzorere mu dukwavu bakangaga ariko rero narabuze inkunga none mubaye inkunga udukwavu twigiye turiba turi hariya nange nicaye hano iruhande rwatwo urimo urazana inkweto ubu se imvura ntizatunyagira nzatwikira hejuru ubu se abantu bazaza bakagaturira bakakajyana ko mbona wagira ngo aya ni abagatwara mze urakoze cyane rero reka tugushimire mu izina ry'umuryango wawe nizere ko aba Love in Action bari gukumva barabakurikiye mwese kugira ngo ngire ngo ijambo wabagejejeho bari babwiye ariko mbere y'uko tugenda niki kiri ku mutima wawe ubu ngubu iki gisige ku mutima wawe umutima wanjye rwose uranezerewe cyane rwose igikorwa cy'urukundo mugukoreye ubundi urumva kugira ngo umuryango w'abantu umunani ndahinga nta n'akazi nta n'uwinjiza babeho byabaga bigoye cyane ariko iyi nkunga mpaye ni intangiriro y'icyo kurya icyo kurya kizajya gushyira iyi nkunga nayo igize icyo yego byose ubwo urumva bizaba biri kugenda bikemura ni amashanyarazi rwose imana ibabere umugisha
bakora kandi borohereze mu byo mukora byose ngire ngo mu buryo kugira ngo dukomeze ibikorwa bisa nkaho bigana ku musozo n'ubundi ababikoze turacyari kumwe ahanini ngire ngo byari ibikorwa byo gufasha imiryango itanu mu buryo bw'amafaranga ndetse n'ibyo kurya kugira ngo byunganire abafashwa kugira ngo nabo ejo bazaba ari abantu bafasha aho kugira ngo bahore bategereje ngo ibyo kurya bizaza ryari rero turacyari kumwe n'ubundi reka mugire gito mubwira abantu muri rusange ndetse n'abari badukurikiye bumvireho ku bijyanye na kino gikorwa cyagutse mukoze uyu munsi murakoze pasi mu izina ry'umuryango Loveaction Family turashimiye imiryango uburyo yitabiriye yabashije kuboneka ahangaha kandi tubashishikariza gukoresha imfashanyo ntoya yabashije kuboneka ivuye mu muryango Loveaction Family bayikoreshe neza tuzagumya kubakurikira tumirebe uburyo bateye imbere cyangwa uburyo bimeze ntago tubaretse tuzongera tugaruke tumye kubakurikira tubabe hafi turebe icyo byata umusaruro imfashanyo y'uyu munsi yatanze ese mu buryo runaka yenda nk'umuntu wumva yifuza kuba yagira icyo yunganira hagati yamwe na vati nanjye mfite bikere ko nitubibuze bizagenda bibyara umusaruro kugira ngo ibikorwa byo gufasha abantu bize korohera ubu ngubu kugira ngo nifatanye namwe muri groupe biri gusaba iki ese inzira umuntu yacamo ni izihe imiryango irakinguye ku bantu bashaka kwifatanya natwe kuko dukeneye amaboko arenze ayo dufite ubu ngubu dukeneye ubushobozi burenze ubu ngubu imiryango irakinguye kuri buri muntu wese mu isi yose umunyarwanda uko turabona ururimi rw'inyarwanda dukoresha umunyarwanda wese wumva yakwifatanya natwe kugira ngo twagure amaboko mu gufasha aba bantu tukabafashije bikeya nyine mwabonye ariko ubushobozi bubonetse twabafasha ibirenzeho aba nabo twabashije gufasha nabo turabashishikariza rwose kugira discipline uburyo kwitwara neza iyi mfashanyo bakayikoresha bakiteza imbere ndetse tuzagumya kubakorera ubuvugizi ndetse no kugumya kubaba hafi kugira ngo turebe ntabwo tubaretse tuzagumya kubana nabo murakoze mu buryo runaka rero ngire ngo byumvikanye kandi bigiye kuba ingirakamaro uramutse wumva wifuza kubana nabo ushobora kutwandikira aho ngaho kugira ngo tube twakorohereza kubura nimero zabo cyangwa se ubundi buryo runaka kugira ngo ubashe kubageraho cyangwa se mukaba mwatanga nimero umuntu ashobora kuba yabonaho mu rwego rwo kugira ngo wifatanye nabo murakoze nongeye gushimira cyane sinabura gushimira abafatanyabikorwa ba Loveaction Family abo dufatanyije abo tubana mu muryango barimo kutwumva cyangwa se banatureba turabashimira cyane uburyo bitanga kandi bazakomeza kwitanga bafasha abantu nk'aba ngaba kugira ngo ni ibintu mwabonye murakoze cyane ndashimira bano bantu kubwitanga ibaza bakora iby'ukuri yego imana ibahe umugisha yego si uko bafite ibintu bya mirenge si uko bafite ibintu byinshi bigomwa byinshi kugira ngo bafashe abababaye kuko iby'ukuri kubona akazi ariho tuvugana nkumva ararushe ariko ntahwema dukangurira gufasha abantu iby'ukuri katantine wacu iwe sinzi uco namuvugaho ni umuntu w'intwari ni umuntu w'intwari cyane sinzi umutima imana yamuhaye agira umutima wihariye yego kuko sinzi nzamwumva iyo avuga nkabura urugero namutangira aritanga agira impuhwe zitangaje kandi cyongeyeho ni n'umukristo buryo umukristo agira ikintu iwe arusha utari umukristo iwe ntareba inyungu ze areba inyungu z'abandi yego kandi by'ukuri ndamushimiye twese turakora ariko ndamushimiye cyane imana imuhe umugisha kubwitanga azakora kuvugiza azakora kuzana abantu kuri yesu buri munsi akazana umuntu ndamushimiye cyane imana imuhe umugisha shime n'abantu bose baguma kuza muri gurupe yacu mwese bakitanga batarobanuye ku butoni batarebye imana ibahe umugisha turakomeje sawa okay dusoza rero turi kumwe n'umuyobozi n'undi wakomeje kubana natwe ngire ngo niki kintu yenda umaze kubona muri kino gikorwa cyagutse ni ikintu wabwira abafashijwe mu rwego rwo kugira ngo bibagirire umumaro ese n'icyo wabwira abantu bafatanyabikorwa banyu mu rwego rwo kugira ngo
n'abandi bazajya baza bamenye uko gahunda zimeze. Murakoze ngo ntangira nabibwiye. Ubwo ndashimira cyane aba bafatanya bikorwa batekereje iki kintu. Yego. Cyane cyane nk'uko Janette abivuze, uwo mutantine nange yaramvugishije rwose. Yego. Avuga ati avuga ko umudugudu wacu bawutekerejeho. Ndabashimira cyane abantu bose bagira ikintu bitanga kugira ngo bafashe umuntu babaye. Aba babyeyi nabo iyi nkunga ibibagezeho. Bagira amenya ko ari ikintu gikomeye ku Imana iba yabatekerejeho kandi ko hari n'abandi baba babaye ariko bo bakaba ari nk'abo baba babahereyeho. Yego. Ikindi nifuza ni uko iyi nkunga babageneye yindi yo kuba bagira icyo bagomba kwifasha. Ugomba kwifasha ibyo kurya birashira ejo ukongera ukifuza ibiryo ntiwibuke na wa muntu wakugiriye neza akugaburira inza ari kwishe wa muntu ntumwibuka. Ariko nk'iyo nkunga bwawe ko wabasha kwiteza imbere. Uhora ukora niyuriye n'umuntu wabaye nawe ubwawe ukamucaho ukaba wamufasha. Ukamufasha avuga uti nange iki ngiki niho nagikuye. Kose ndabashimira by'umwihariko umukuru mudugudu twakabaye turi kumwe ariko yagiye mu kazi yari yifuje ko tugomba kubana. Ubwo rero nshimira abo bantu bose uburyo batekereje umudugudu wacu. Si uko ari urimo abantu babaye benshi kandi agira ngo ngira ababyeyi ko umudugudu wacu Imana ibirimo ibyacu bamarayika babirimo bibaye ubwa kabiri bagabaza bibaye ubwa kabiri ntimubizi. Mumenye ko rero ibyacu Imana ibirimo umudugudu wacu Imana yawutoranyije. Icyo kintu mugishimire mu isengesho musenga mujye muzamura aba bantu baba batekerejeho ntibabazi ariko wenda bari bubabone hari abari bubabone gutya ku mashusho. Rwose mudushimirira abantu bose murakoze Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Usubireyo nama. Murakoze cyane. Gahunda zanyu zikomeze kugenda neza. Ni Impanuro TV. Gahunda zacu ziracyakomeje. Ibyo dukora byose tuzakomeza kugenda tubana namwe kandi namwe mukomeze kugira ibihe byiza. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.